Chita Magic. Eh muna techano kurubara zimbese imbere y'umuryango wawe. Eh me harya babyita gukikakana bavungaguriramo. Magi. Eh meleza magaho wewe na magi. Ari gutuma umwana magi munsi. Yego mwice muri sala buri bo burareba mu mabata tigire nzudateramo biragenda gute. Umwe muturanye ngo ngomereza magaho. Ati zana ni reba inyanya nziza tomato za yabarizu. Asi bwa kajera. Kana kanye uvuga cyane kugira ngo mwumva ubwice muri sala. Nimba buramutaraye cyane. Rero hari igihuba cy'ikintu wabonye. Ukibaza kunuri ugiye guteka imvange urumva cyangwa ugiye guteka kawunga ukibaza kuntu ugiye kurahura kuri kuzikaranga hanyuma iyo amatariki yo kwishyura inzage zo muri lockdown wari meze gute bagusuza saa munani z'ijoro bakoreza aka message ngo yese nashimwe ukibaza kuntu ataguha atagusuje ko akohereza nijoro saa munani z'ijoro ubundi ukodesha ari ibiryo udateka utarishyura inzu inyama amaji umutanzania ariko nawe iyo wayishye ya Atlanti yawe yishatse tera gasonga bugari imbere yongiye kongera he kemera hejuru nkagira n'utundi nongeraho ukaragaza ubugabo bwanje ubusore bwanje n'ubutwari bwanje urabo umugabo ndende Nuza kazi kawe mujye urikorera mu rugo hamwe na internet ya Mango 4G Mango 4G truly 4G network Chita Magic. Reka tugusuze kandi tukwifurize ibihe byiza wowe ureba Chita Magic TV. Nizere kumerewe neza. Chita ndi munsi. Nizere kumerewe neza, nizere kuri kumwenyura nka pasteli nk'uko nguko. Niba utari kumwenyura Imana iraza kukubwira. Ibi babyita amasha. Aya masha rene yaribwa muri corona. Kuko biroroha wabimenyereye nabimenyereye ni danje utwagabanya imirimo batipe banje bari guhata ibijumba mu Tanzania ni danje ubu ni kubijumba tunashimira ni yera yazanye lockdown nyine yaje nta kundi imana ibibizi ariko amashareze ibijumba bireze numva ubuzima ni ubuzima kandi kubona tariki ya maho pasta za strago ntago ndabimenye ariko nari nagerageje cita nagerageje abagabo bakuriye imirimo nibakeye kandi ko nuri gukata dutoya nibake no twa salade natwo nagerageje bwa mubonye yitwa Pasta Théogène twamusuye mu rugo muri ibi bihe bikomeye by'iki cyorezo turi muri lockdown mu mujyi wa Kigali n'utundi turere umunani ntabwo byoroshye muri buri karere by'umwihariko n'ahandi hasigaye naho bari muri guma mu karere pasteri muri kubona ko imirimo yataramenyereye ari kuyimenyereza sore bari hafi bari kumufasha mbere na mbere pasta lockdown igufashe gute yabikomeye nayo baze lock numva atari dangerous down ubundi mbere tukiri kugasima twatwata umuntu yabaye down bafashe ibikoresho byose ano ngubu ni danje nyine no kuguma mu rugo twatwibereye muri guma mu rugo mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo uretse ko twubwacu turihagije abasore banje turi kumwe uretse ko nyine nta ubuva mu rugo ariko morale ziba zihari zose nta rungu wagira uretse n'irungu sinjya nkinga ariteri ni wayibonye ari hanze se wakwinjira gute se ari iminsi ndi gusimbuka umugozi gutera nabonye ari danje ariko byibuze hari ukuntu bazunguza nkasimbuka nka kabiri paste akenshi benshi bashya ubwoba yumvise ngo inama y'abaminisitiri irateranye duherutse kubona imibare nabwo yazamutse cyangwa se bimaze gukomera Pasta Théogène yabonye ya mafoto ati ubu nona inama minisitiri itararangira za mpapuro z'umuntu zitaraza ubundi byanze bikunze uhita utekereza urumva rero biba bigoye umuryango abakristu umuntu abayoboye igihugu muri rusange ugatekereza ibintu bibyinshi nka nyine nawe wabaye ku gasimano hanze mbanze sitarago zihari arakanije ubundi na postinga navuga ati kaba twebwe turi mu rugo ubuzima bw'abana bo ku muhanda bumeze gute nari nagashyize kuri stati
ariko nawe byibaza mitanekereza byinshi cyane kuri bagenzi banje bakiri hariya twe tugiye mu rugo bagiye ubuzima bwaho mu rugo nanone uko bibarabana ku muhanda nawe reba nawe kumasho ubuse imiteja ntiri hose waruzi ko no mumesha amashaza baho amashaza mu mpesha iyo mu mpesha abakire barya amashaza mu mpesha ntumbaze naba yahinga mu nzu ntumbaze mu meshi abakire barya amashaza amashaza atoshye atoshye ameze neza avuye he ripfa kuba ari hari ntumbaze aho bayahinga hari ariko ubu nyine ni ku mashutu mu Tanzania mu Tanzania ubu ni danje kawunga number 1 kawunga yiborere bana wanje mwekenye bijumba aho ngaho ariko ndashima Imana yabanye natwe muri corona ya mbere niyo yari ikomeye twibaza kuntu bimeze yaguma mu rugo ya mbere ubu rero twumva n'ubu ngo morali ni minsi sigaye nayo izarangira ntabwo badufite yabanye natwe niyo kwizera no kubikora izabikora icya mbere ni urukundo cyakabiri mambonye nuko nganira n'abajene banje dusabana morali ari morali keza nawe amasomo yaragiye arayatsinda mutala muri ana yitwa mutaramu abansobanurira igihinda ahangaha igihinde nyimushirira mu buri azi no kuririmba igihinde mutaramu baririmbira igihinde mana igihinde mu gihe pastor nawe guma kuri nta kibazo guma kuri turum passe ahe you muskulahe tome me jane jam urumva ntarungu rero no kubihinde keza n'abaturamwa abatumanurira imirongo tu ni fresh kabisa wendi fresh abandi ni dana erega utishizemo morali wahagwa tishizemo morali yahagwa hariya neza ishuri riri kuboneka nabyo biroroshye ko uribona ni hatari ni hatari usinyi basha gukata abyumva byibuze nashyiragamo umugenzi bigahuriramo nkiboneraho nyitanga imodokari bakanye bakatwihera ibiceri none ubu nta ugenda ubwo sinumva atari dangerous ni dangerous kimana 18 ariko Yesu arahari Yesu arahari ntabwo seno bibona ko bidasanzwe mana indi namwe muzika trendarishye eba kuno habaye hatukuye okaza duto cyane izindi baba ari kamareho nasi iyi ntibahazi safuriya yuzuye mana iyi ni cyumya ni cyumya safuriya yuzuye ubu ni muri buhari ni ka cyumya naka ngaka kamareho fast se muraha ni mu nyuma si bwaje tuzarya ikimana. Oya kamariye ibi hari birarika. Ejo tuzarya ikikwe. Sheri. Ngo nkamarera? Kamariyo. Nta mibare ushyiramo uyu munsi. Nta mibare? Ajye unshyiriramo imibare ariko sheri. Nzi ko numba na ebana natagangaye. Pastor usanzwe ubimenyereye gukora imirimo. Oya ntago nari nyimenyereye. Byanjye ni umuhanda ashyiramo vitesse impindura. Ariko ubu ngubu ni danje ubu ngubu igikoma ndanywa urumva bimeze neza ku ishu n'ikijumba na sesubi sesubi ni igikoma cya kawunga bakita sesubi aricyo bita salisa namba tu kirazira ku minini mwama mininwa ibishyimbo uzi kuyashyira muri iri shu ebana ndanje nzakubwira umunsi uzaba washatse we nuko uzashaka korona yaravuyemo ariko aracyari ibyiringiro inama minisitiri iraterana akavuga uti birakomeye ni iki gito gihangayikisha pasiteri muri we mbere na mbere ni imirire tu ni imirire cya kabiri inzu y'abandi ko niyo koroni irangiye nyirinzara akomeza akayabara yanavuze wabyumvishe imirire
inzu hanyuma iya matariki yo kwishyura inzage zo muri lockdown yarimeze bite bagusuza saa 8 z'ijoro bakoreza ka message ngo yese nashimwe ukibaza kuna taguha atagusuje ko akohereza nijoro saa 8 z'ijoro yese nashimwe ya pastor se arishira yese nashimwe ako nawe nyumvira n'ukuri saa 8 z'inyama ziri guhumura bigenda kirazira ntago waziteka ubundi ukodesha ari byo udateka utarishira inzu inyama amagi umutanzania kirazi gose wakaranga inyama gutenga amafi gute ukodesha utarishira inzu ariko nawe iyo wayishe ya trant yawe yishatse utera gasonga bugari imbere y'umuryango uba wayishe iminsi 30 ubundi kigali twe dukodesha inzu yigura iminsi 30 ibariya kabisa ariko 28 umutima utangiye gukina gukina basket Ubu kubifatanya rero nkamwe hano bana n'urubyiruko muri hafi abantu 20 mu rugo rumwe ubu kubifatanya no pasteur ni gute bishobora muri iki gihe bwo hari lockdown ukwizera imana nta kindi navuga kuko ibishyizemo imibare birapfa bona bitavamo wasarukiruka mushyizemo imibare rero twizera imana tugasenga hano mu rugo imana ikadupangira iyo mvange twabona umutanzania sawa kaye turashima imana ko tutaraburara tunashimira n'abantu babigira mu ruhare kugira ngo turye saa sita na nijoro kuko barahari ko no muri corona ntago duhembwa niyo duhembwe nyine urumva azarayo muri corona ubwo niba arahembwaga iryo inani urumva haza nka 70 urumva nayo inzu ntageramo daje uya ubundi ntubibara ngo bikunde ntibibarika aya babwire nabo niba bibarika babaze n'ubise paste hari abagabo babona lockdown igeze bakajya kugorobereza ku muhanda byayo ndi sipi kabera umuvugizi wa polisi yabujije ariko we nka birengagije kuri pasteur birengagiza kuri umutware muri uru rugo utayo mashu turafatanya kuyakata no guteka buriya ni wowe ege bituma n'amasaha yicuma mana n'amasaha ari icuma uyu munsi niwo uri buteke oya ntago ndateka ntago bankundira babirya bishimye ariko ntago bankunda nabo baba bashaka aho bahereza guteka ntagaheza amafunguro si guteka neza naye hano mu guteka bagahura bati ntago ndateka ariko hari ibintu nzi guteka ubugari urumva ubugari nzi kubusonga ubwo imboga zabwo imboga zabwo wari uzi ko amagi arya ubugari se ibiryo byo muri geto ubugari kawunga oya ntabwo ndavuga nyine kera nyiba muri geto nyigangika ubwo ze wateka amagi angahe kintu narabagurira ni amagi tujye ntabwo ndate buri muntu turindwi turindwi cheta nako kantu nariko inyama zo ndagerageza si byose ariko amagi siko nari nari buri wese amagi nibura arindwi ubwo byashoboka sheri turashaka guteka amagi hano senga imana iguhe ibifaranga utekera abahungu banjye amagi amagi arindwi sinumva se ngo barya abiri ntawe urenze amagi abiri hano se barya angahe nigira imwe rimwe buri wese ararya angahe twarya angahe buri muntu umwe umwe shyira muri arindwi mani oya shyira ku magi arindwi washyize kuri arindwi ikibazo se bariye rimwe ntibarwara birasaba kuyarya nk'icyumweru reba ukuntu bimeze umweru ijana na 20 26 ijana na 20 ubwo ni pete zingahe muri lockdown ya mbere tubyari bikomeye na kaya gatembo tuzigira bibagirwa kakubayeho cyangwa kabaye hano mu rugo
ni kamwe agatendo gakomeye nuko muri mu gipangu kabona hari abari guhaha hari abari guhaha no bari guhaha bazana binjiza wowe ufite nka gitatu utazi kuri buhaha ko lockdown ya mbere abantu barahashye uhagaze ku muhanda ubona abantu bari kujya guhaha noze gitatu ubundi urahahami urapo watu ugahagarara ikintu cyanteye ubwo nicyo kintu cyankanze abantu benshi narinzi kare ubwo buzima barimo ariko twabonye Imana iraturinda mbwire n'abadukurikiye ariko arasaba rokore baririmba ngo sinzi ikintu bigenza Imana bikemera Imana ntiwamenya kuntu bigenza bikagira gute bikemera Imana niyo gushima Kana turaje tuganire na mama pasteli nawe. Yeba ari hafi kabisa. Hari no kuntu bisigaye bimeze. Wa muye. Mane yagiriye neza mu mudamu mwiza ne wazimye amatara burya mu nzaba habone. Pangire kabisa. Turaje nyuma akaruhuko gato. Gutambira. Sawa sawa. Turishimye. Mama pasteur meze neza. Meze neza. Wanya na wa pasteur. Yego. Kutarivuze wanya na Asia. Wanya na Asia. Mama pasteur. Buriya amazina yuyu yavuze nibyo biryo hakurusha twebwe. Yitwa wanya na Asia. Mama pasteur. Warakoze kunyemera shet tujomba. Kudashize hano se shet. Oya. Pasteur. Ere guys yaratubabaje. Si yaradukaranze, si yaratubabaje. Icyurwaho rero ayizengereza. No muri kige cya corona rero ubu ngubu hari amasogonda avuyeho. Wakoze kuza. Yaba buru twa tugomba kwishima mama Pasteur. Pasteur usanze ari ukuntu bimeze mu rugo. Dushira imbere y'Imana iyi parti ya kabiri ikiganira komeye. Yego. Mana nziza turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye ko waturinze n'umuryango wacu isina rya neshyirwe hejuru ukarinda cita ukaba wabashije ku mana wamugejeje hano amahoro isina rya nirishimwe hari benshi bageze ahantu hatavugirwa ariko tugushimiye ku buzima bwacu mana tubifite mu biganza byawe turi mu kiganiro reka kiyoborwe n'umwuka wawe wera kandi ibyo tugiye kuvuga byose berekezwe n'Imana Data mu izina rya Yesu Kristo Amen. Arakoze cyane kudushyira imbere y'Imana ndi kuvuga nti hano mu rugo ntabwo ariho honyine kuko mu bindi bice by'igihugu by'umwihariko umujyi wa Kigali wo birakomeye cyane turi muri lockdown y'iminsi itageze cumi iminsi mike hagati y'irindwi n'icumi n'icyumweru kirengaho gusa ariko ntabwo bivuze ko ubuzima budakomeye bukomereye imiryango bukomereye uri kureba iki kiganiro ariko twasumwe mu miryango y'abanyarwanda hano kwa pasteri muri abantu hafi 20 naho uko byagenda kose ntabwo byoroshye ntabwo ubuzima bumeze nkuko bwari bumeze mbere ndabeshya mama pasteur ntabwo ubeshya nibyo ubuzima ntabwo bworoshye urumva kuba muri lockdown abantu twese turi mu rugo ni ikintu kiba kitoroshye mbese ubitekerezaho ukumva uraporo ni inkazi mama pasteur yo jambo likuye kariryo kugasima uri kusubiramo twumve kuno rivuga nako bari inkazi cita nako biba byoroshye nini baze nawe abantu tungana gutyo muri lockdown ni ibintu babitoroshye ndatanga felicitation kubona merci kubona mahoro bonye pasteur yishimye ndishimye nyenge kubona kandi ka bebe kandi nako kazi azagasa nande na pasteur mwana sanase kandi nazaba yitwa niyo nshuti ariko kuri inshuti reka kuri ngo kuri nazaba yitwa niyo nshuti kuri inshuro reka duhari duharire mama w'abana oya kuvuga se pramedi asana papa hiro asana papa ansa asana papa
papa uri kunda ndi kunda hakunda numuga abana basa nande basa na se tabushuka rero nuzavuka za basa nande na se kuri cyo tuzabasana mama kuko nge nawe turasa urumva n'agasura kanye ntago kaburamo ariko abayigaje naza kugura agafatamani umukobwa nawe cita uwimana wese izama nzamwakira ariko bimeze nkurikije reka dutegereze turebe ni ibanga ryanjye pastor deshuri ribanga bwa mbere mu kiganiro umukobwa azaza rinzo bisana se oya pastor azaza ari umwana rinzo bisana se umuhungu nka hiro azaza rinzo bisana se yose mwamaze kumenya ni buruko ariko ibyo ushaka ni iki cyo cyo ndishuti yanjye pastor ndi ishuti yawe na ubwo turavandimwe ako mwana azaza rinzo bisana mubwira amazina ese kugira ngo basi reka ngwishurire izina rye azaba yitwa niyo nshuti azaba yitwa niyo nshuti azaba yitwa niyo nshuti reka nze nkeke ababimugiye nabaje rafe bo nta nibyo bazi bo nta byo ntibamenye ibyo ari byo kandebe Meranga babandi niba atari umukobwa n'umuhungu ibyo ari byose imana ngo igiye kohirira urubyaro ibyo ari byo byose uyu mwana ni umukobwa ariko ashobora kuba ari n'umuhungu cyangwa se bakaba ari impanga nabibaze nawe cita icyambere dusenga imana ngo izaduhe umwana muzima n'umubyeyi muzima kandi umukobwa n'umugisha ibyo mama pastor n'umuhungu n'umugisha oya bose kurushaho n'abana umukuru n'umukobwa yitwa Pramedi niyo nshuti ukurikiyeho akitwa Ansa niyo nshuti nawe umuhungu ukurikiyeho akaba umuhungu yitwa Hiro yembifuje umukobwa kugira ngo babe abakobwa babiri n'abahungu ako buri abana baye n'abahungu batatu ku mukobwa umwe agateta neza hagati y'abasore nabyo byaba ari sawa kandi nabwaje n'abakobwa bakaba babiri nta kibazo kamwe nk'abahanuzi umwana w'umuhungu ni umugisha sibyo n'umukobwa ni umugisha pasite impanga ni umugisha impanga nzikunda kubi cyane arabivuze urumva burya se cyane ndazikunda reka niba ari bwa bwa mbere azaba bavutse impanga mu muryango iwanyu haba impanga reka da natwe iwacu ntazihari pasite muri kwitegura impanga rero nanyo birasherera kubeza no kuvuga ngo byose byose bitsina byose twabivuzeho tuvugamo n'impanga ubwo uzavuka tuzashireka ntavuga nti naye narabivuze gusa mwe kimwe nishimwe tuba dukuriye gushimira Imana ko Imana igiye kuduha umwana wa kane nishimwe rikomeye ko hari indi miryango bitarageza amahirwe yo kubona umwana ariko riba ari ishimwe rikomeye iyo umuryango wungutse tukabona undi mwene no kuri njye by'umwihariko nko ku muryango wanjye wari warazimye ariko Imana ikampa umugisha w'abana bishimira Imana cyane mu buryo bukomeye iranze yamvuye igikomere ndayishima mu bintu byari kumbabaza nuko kutagira umwana ariko nshimiye Imana ko ngiye kuba n'akandi kabebe biranezeza turi kumwe hanyuma rero mama pasiteri bihurirana nuko uri kwitegura kwibaruka abunze igihe gisigaye ariko ibyo ari byo byose nk'umubyeyi ubuzima uri kubamo ubu ngubu butandukanye nuko byari bimeze n'ibiki byahindutse kuri mama pasiteri kuri iki ubuzima hano mubaho mu rugo nawe na gahunda zawe n'ibiki byahindutse kuri wowe nubwo wenda turi muri guma mu rugo papa w'abana abasha kuba mu bana be akabaganiriza ariko iyindi minsi hari igihe nyine akabyuka ajya gushakisha ashakishiriza umuryango nawe urabyumva umuntu iyo yakoze Imana ikamuha umugisha biba ari byiza cyane rero nubwo turi muri guma mu rugo
ntabwo nanone twayinubira kuko no kugira ngo twirinde turinde nabacu ariko n'icingano zikagenda neza kugira ngo umuryango nawo ukomeze kugira icyerekezo nifuriza n'abantu bose bari mu rugo imiryango abantu bafite ingo bashishikariza yuko bagira ubumwe simbyo bagira ubumwe bagahata abandi bagakata amashu mbese nge umwe bagahata abandi bagakata amashu bakuzuzanya igihe cya siporo bagakora siporo cyane nawe urayikora ntabwo nayishobora ariko nabo kugenda n'amaguru hanyuma rero mama paste mbere ugifite akabaraga ndabona ngo ugifite akabaraga kuko ukumere ubu ntabwo ari zo mbaraga ufite nk'izo uko wari umeze mbere mbere ugifite akabaraga wigiraga ku isoko mbaze ntukajya umubaza wenyine ndahita ngukurikizaho umusubizo umwihore kumubaza icyihariye ku babyeyi b'abamama icyihariye ku babyeyi b'abapapa ndahita nkikubaza ndabyemera rero mama paste mbere niba ari inyanya nziza niba ari ifu nziza niba ari igitoki cyiza ijisho burya ry'umubyeyi cyangwa ry'umudamu mu rugo bavuga ko ngo rihaha neza kurenza iry'umugabo umugabo ashobora guhaha yego ariko wigiriyeyo n'ubwo buryo bwabonetse bwo kugira ngo ujyeyo nabyo byarorohaga ariko gusubiza reka mvugemo kamwe uretse abanza dusubiza uretse ko nkavuga burya biterwa n'ikiri mu mufuka nubwo ijisho ry'abamama ryareba neza ariko ari icyabirujyanye urareba ikimene kuko uracyarira mu mibare ureba igitoki cy'imifungo kuko uracyarira mu mibare n'inyama burya bazifunga ku mifungo kuko muzikumbuye kandi akaba ari icyabira umutware yakubaye akabazanye nubwo ijisho ry'abamama rireba kuri koteleti muri busheri ariko arakata mu gikari urumva hari hanyabugogo bita marato ajye kureba ibihaha inyama z'ibihaha bafunga ku mifungo ubwo rero wenda akomeza byivugira ibyo ashaka kumubaza ariko icyo yashaka kubwira ijisho ry'abamama rireba neza iyo hari kiri muri sakame cyangwa mu ishakoshi naho ubundi ibintu byose ni kugafunga ibyo nengeye kumubaza muri iki gihe rero iyo guma mu rugo yaje ubushobozi ku bantu babaho mu buryo bwo gushakisha burahagarara guhera uwo mwanya mukarya ibyo mufite cyangwa wenda imiryango hari uko abantu babigenje ubu rero muri iki gihe muri kubigenza gute biroroshye muri iki gihe ntabwo byoroshye iyo umuntu hari ukuntu ameze ntabwo nabasha kwijyana guhaha wenda niyo wenda naba mfite imbaraga ndeba umwe mu basore tukajyana aho mahira abahazi haba ibya makeya haba ibya menshi abahazi bitewe n'amafaranga umuntu aba afite hari ahantu mbese bafunga nk'ibijumba bagira amashu aciriritse nyine n'ibitunguru nabyo barabifunga aho hantu hose agomba kuba ahazi kuko narahamweretse agomba kuhamenya mwambwira ati genda hahandi ugire gutya ugire uko njya nibuka umunsi umwe hari igihe tuyite hano munsi y'umuhanda hari igihe twari dukakaye bimwe biteye ubwoba byari bimeze bityo inzara yavuzaga ubuhuha se bugiye kongera kuvuga ibyo munsi y'umuhanda koko none se si turi kumwe byari bimeze bityo byari danje ntukajye uvuga bwa buzima ya turi kuganira tujye umva nkubwire sheri n'ubuvuga ujye umbwira mbe ngiye uzi gukata yibutse ko abyivugire niwe ubizanye ni danje kabisa haze kugura biswi n'amazi ugakorogera abana desa nyine biswi n'amazi adatetse atetse mutangira kuyanywa ari uko bimeze neza nawe ubundi utega kuri robine y'itumwe neno twe duturereye nige komeza sheri ubuyibutse yari dani uri kumva cita ukagenda nk'ahantu uzi ko ari mu gahegenyi bacuruza ibintu byo ku mifungo ugatinya yuko hari umuntu wakubona
Nyine biba biteye isoni. Biba biteye isoni. Kimana iragukaranguka karangika reba ma pasteri yunamye ari kuvuga ari kureba ikijumba manyiraho gatarebe ikizu. Sibyo rabizi. Kumanyiraho ikijumba ho gata. Urebe cyane hari ukimanyira akaba yakikubita yakigukubita mu mutwe. Ati nyongeza se. Aho ubukiri mu rwego mu kirwana n'inyongeza. Ganje shit. Ese pasteri. Jari gata. Neno hari abagateka inyama cyane twabaga mu bipangu birebana yarimo amazarebana. Hari abagateka inyama ari abagateka inyama no cyangwa se nyine kandi watetse neza uwo munsi. Eh bantu cyo giye n'umuyaye ntakora. Ni uza kubyikaranya kuko mwese buri munateka imbere y'urubaraza rwe. Izo nzu nta bikoni ziba zifite. Eh munateka hano ku rubaraza mbese imbere y'umuryango wawe. Me harya babyita gukikakana bavungaguriramo magi meleza magaho weho na magi ari gutuma umwana magi muzi yego mwice muri salo buri bo burareba mu mabata tugira inzu dateramo biragenda gute undi muturanye ngo meleza magaho ati zana ni reba inyanya nziza tomato za yabarizo nasi bwa kajera kana kajye uvuga cyane kugira ngo mwebwe mwumva ubwice muri salo nimba buramutaraye cyane rero hari igihe uba wakikintu wabonye ukibaza kunuri ugiye guteka imvange urumva cyangwa ugiye guteka kawunga ukibaza kuntu ugiye kurahura kuri kuzikaranga bavuye kuri tuyereze icyuba abandi bari gukaranga bahinduranya ibirungo ikirungo wateguye ari igitunguru igitambi igitunguru ugikase nka kane hubwo ukata ushyira ku idirishya kikuma Ari bari rupaste nibyo nabonye nubundi na benshi mu byamamare bakomeje gushishikariza abandi niba we mu rugo wumva wateguye ifunguro byabonetse ufite depo mu rugo ibuka abaturanyi bawe abonye abantu jo niba bari gusaba kuri Twitter arimo nabazanye mu rwenya ngo ngiye ngo mfite akawunga ngo mfite mu buri kimwe ngo rinde guwampa amavuta hari ababizana mu rwenya ariko hanze aha ngaha birakomeye kandi koko imiryango irashonje ariko ikiba kigamijwe ni ukugira ngo twirinde turinde nabacu kuyo umunsi umwe hagaragaye mu bari 2000 muri Kigali abantu barenga 1000 umunsi umwe urumva kuba ari ibintu bikomeye kandi ko zamuvoma zikomeza kubaho niko ubwandu bwiyongera ugasanga duhora muri ibi bihe kwirinda yo birakomeye ariko se paste nk'umuntu wifuza nibura wandi abagura nka kugafuka ku muceri mu Tanzania wambwiye ko hano Tanzania na wabu ni danje kabisa. Jari mjoso wangu utabasole nungo bajikomeje kujya kuri aritera ariko. Nene wabu ili wahanga hale. Watana kasi. Watana kasi wena ngiwa sas TV mo. Uru mvaga prakasas taka vemo baka. Sebo sebala. Uru mvaga imeze kutechita. Eka subile mo. Tiba kasi. Wena ngaka prakasas taka vemo asigara kamugoro. Waje gukusha urumva bimeze gute susubirayizes uze kwibibariza yasubuye ahubwo se uri wazaza akamunywana kandi ari umubyeyi gawo oya ni bacu kasubuye igikoma cya mu gitondo Yasosoma. Aya nagari sosoma. Na kaunga turavanga tu. Nguvu ifya kaunga jwarore ebiri. Ubugari ni igikoma cyo kunywa. Kandi buri kiza cyaka iki kigikoma cya kaunga. Niyo yaba nta sukari. Uranywa? Ugashyiramo amata. Ya, amaki. Ahubwo banyatsa amagi uretse kufashije kujya mu mibare mu kanya amagi narinzi ko ari ibintu byatanje bikaze ewana ninongera kukica kabisa ndabatekera 12 ninongera kugira gute 10 bishobora kutagera ninongera ariko ikibazo nge nk'umubyeyi urabona gufata igi niyo yaba amajyarindwi ndizera kata y'umureti ni fo hanyuma mpita ndeba noneho harimo ibiro bingahe by'inyama ese harimo ibiro bingahe by'ibirayi
by'inyama urongo kandi baguhaye inziza bampaye inziza no sari ibiro bingaye by'ibirayi kunuko ariko byibuze ndakabicira mu 2012 ntabwo wabona aho bise urumva ndakabicira kabisa uko bayashaka ndagerageza buriya imana icinzira ubwo ndafata ibiro 40 babirye mamaki sheriyo yaba ari imibare naye ni dagera abana bakure bazaba bayacyo ayo maji bazaba bayacyo ariko pastuza batungure rimwe rwose niyo wese yabona rimwe atogosheje nibyo byiza ati ahubwo uwo mubare ntacyo abumarira mana nibura buri wese rimwe arirenze ku mafunguro nzabikora kabisa Imana irabishoboza Imana irabinkorera kandi pe bitarenze ejo Imana icinzira ejo nayo abatekera tukarira hano ku gasima icyo bita kwica abazimu ese agasima ngo uvuze akanga kuri kubona aramaka tuba twicaye hano byose kimwe Nibyo rero Libera Pastor Théogène nayishyize hasi niba wifuza koherereza uyu muryango akantu gutyo ku ruhande abashyigikira muri kigiye birakomeye niba abantu batagikora imirimo yarahagaze ibyo gushakisha abasore bagashakishije biriwe mu rugo hano aba bantu muri urugo rwa abantu 18 barenga cyangwa ni 20 baragira aya ni 18 ariko ubyo bazanye n'abajama babo ibyo ni struggle ubundi hano ven abantu 22 turagafunga nijoro nene no muri iyi mise hari makamache nawe urabyumva ibindi byisobanurire rezo ubwo nababwira ko busoke shimira na madame tu madame ntari birye nta mibarashyiramo nyine urabyumva hari yatangiraga guhera saa 12 bicaye bikahita bihura name n'amasaha yose nange akarije ntacyo nataganga mvuye nka gasafari nkahita ndyama madame nawe agasigaye basigare bagapira ikaje kubura ibitotsi aka kazi kaba gakomeye cyane muri ero wafana gihe kimwe pastor nta urayizi ufana gareyo urapanze ntabwo zino muri ero nafana gareyo nasoba mizo ngizo pastor yena fana garatsinzwe ndababa kandi vama akirikara nako nabwo sinumva nafana Messi ngafana na Portugal nawe urabyumva ngahita ufora indi nafanaga wafanaga mu France ni yanafanaga kabisa wafanaga wa France numva ndababaye kabisa bana banteje rwose pastor wafanaga iyihe yese nkunda umupira cita kandi bavuze ko mu matches zose wazireba ndazireba kubera kubura ibintu ntamenya nibyagiye ntabwo biba bifashe cyangwa wafanaga bitewe n'amakabutura tubura bambaye amakabutura y'umweru n'imipira y'imyeru reka ni ukureba gutyo nyine abatsinze nkishima ariko si nkunda umupira ariko mu Rwanda fana cita wingana muri ntariyo navuze reka nana naki gusa nyine mfana u Rwanda Nani ubwazi ko yitwa Mavubi ngo afane urwa. Nzi ibintu by'imipira ntabwo mbisi ko si bikunda. Hanyuma Mavubi yambara icyatsi n'umuhondo. Eh niyo ngiye n'ubururu. Okay. Hanyuma rero ni byo ngibyo kwa pastor muri kubabona kiki niyo umuntu ntabonye hano. Bimeze bite? Kiki ni imigishamisha. Yuri indege pshu yaraducitse giye ryari ariko numugisha ukomeye naho turawushimira imana hashize nk'atatu gutyo ari muri famiye nagari hafi ahantu bagenda n'indege urumva atari kure Tanzania nagari Tanzania urenze u Rwanda ukambuka inyanja ibindi ntubimba asigaye Dubai re ibindi ntubimbaze abi Dubai naho si kure se urumva atari kure abi Burayi twari ibyo reka niba muri America hose ahantu bambuka inyanja urumva atari kure none se mama pastor kikeje muri Australia reka da n'izabaye Yuri indege yagiye gusura umuryango azagaruka kudusura. Girafe sura bukura ari mu gikari. Girafe ubu ngo ni uri ku buhanga.
no tetse atetse byashira ari karanze neza rifatisha irangi ari musa number 1 selisa number 1 raises number one. Mayirwe yari yaragiye atakara bitewe n'ubuzima yabagamo ariko duhuye hamwe no gusenga Imana ibyangombwa biraboneka ajya kureba umuryango yurira indege turamuherekeza ntago nabiguhishe uriya minsi wari waravuze numva ngo muri iyi minsi abona pasiteri nta kiganiro abona pasiteri nta kigaragara azi kugira umwana ukabona ateye imbere ukabona hari ubuzima bwe burahindutse niwe wari mukuru muri twe afite 40 ariko ubuzima bwaribanye nta bitekerezo by'imbere ariko ubu ndashima Imana iyo twandikirana tuganira ni umunezero ugeretse ku wundi kandi binakomeza n'abandi nabo bawe bani mutabaye kabisa natwe zatugirira neza bizarangira pasteur na wagiye ngiye he umigabane y'icyo eh ugushaka iki ushaka iki uzuma ugahinduka ubura rero iyo uvuga ngo kuvuga Yesu cyari kwita bihurira umuri muraguka tukavuga ubutumwa na ni setinet tukajyana akajya filima ndi kubwiriza abasobanura wabonye ahantu nagiye kubwiriza bakajya basobanura navuga bakavuga mu cyongereza navuga bakavuga mu cyongereza navuga ati wese ko byaje zajya kubwiriza n'abanyamerika cyangwa Australia n'ahandi hose birashoboka ejo twavuganye ari kakiri yaragiye kureba nibyo se yego mbo igiye kunsiganise nawe ntabwo yabikora ntabwo iryo isezerano ryanditse tiryasohora mbere y'iryanjye yahita itoboka amapine ntabwo yaguruka pe nshita ariko ko wabona ugiye kunsiga ko nase hari umuherekeje kujya acite imana ikubabare oya ntabwo ariko wambwiye yego yani kazi ka hanyuma rero nibyo ngibyo nimero ya pasiteri na mikoro ariko ntugere ngiye heze kandi azadusigira mikoro na kamera heze pasiteri mugiye hanze cyita Nani se tugiye? Nani se? Nani se? Uzadusigira kamera? Agiye kurangura ntabwo agiye kubaza. Ah, esa twikomereza. Nimero ya pasteur rero twayipiniza sanga muri comment section nimero herwa na 61085 indi mibare ikurikiraho narayibagiwe kubera abanyanze. Nyivugire. Reka ze David ahita nyibuka ariko nzi kwiherwa na 561. Kada. Magana inani 631. Zeru 78 54 639 61. Nimero pasiteri 0785 63 61 wayibukaga. Noneho hakaba naca nitwa Inzahuke ti. Niyoshuti Theogene Inzahuke Pastor Theogene ukongeraho Inzahuke ese wamenye ko nujuje 30,000 by'abasubscribe igikombe tuzagiterera ryari turi hafi urumva shimire abantu bose bakoze subscribe ku Nzahuke TV banaganeyo n'abandi batarayikorera bakore subscribe bazajya babona ibiganiro by'abajene banjye aho ngenda mu misozi mvuga ubutumwa bagiye kwigisha abanyeshuri mu kigo kubabwira tu n'abana bo kugasima ibintu nk'ibyo mbese ivuga butumwa risanisha n'ubuzima tubamo
bwa buri munsi kandi ndabashimiye abamaze gukorera subscribe biraneza kuko nashyiraho video nanjye nkabona abantu 1000 barayirebye 2020 1010 biranezeza cyane ngushimira Karine wanabikoze cyane pasta abatari babizi Chita ne wanyatse ndangamuntu ankorera na email sibyo narayiguhaye pasta warayimaye warayimaye ukuntu babikora busigenzi ku editinga nkanashyiraho oya ariko nge nta kibazo nafitanye nabo ngire nabadukurikiye na wenda tukavugeho hari amakuru yatambutse ngo babuje abavuga butumwa kujya ku YouTube ibintu nk'ibyantu benshi baramamagaye sinibyo nabakoraga izo nkuru ugasanga barashyiraho amafoto yanjye ku YouTube wenda harimo ababonaga ntari gukora ibiganiro bakagira ngo niyo mpamvu siyo mpamvu YouTube oya nta kibazo mfitanye n'itorero ryanjye nge ndi umukozi w'itorero rya DPR haramutse hari ikibazo bampamagara bakambwira ngo niwongere kuvuga ubutumwa kuri cana kandi nabo nta kibazo icyo ngamije ni ukurwanya ibiyobyabwenge icyo ngamije ni ukuremamo abantu ibyiringiro icyo ngamije ni ukuvuga ubutumwa bwiza n'isanamitima rishingiye ku ijambo ry'Imana ntacyo ahubwo baranshyigikiye kugira ngo dukomeze kwamamaza ubutumwa bwiza dufatanya na leta muri ubwo buryo bwa mobilisation bwo kubaka imiryango nta kibazo gihe ahubwo hari utuntu nari mpugiyemo utatuvuga ratuzi nawe urabizi ko ibyanjye byose ubibizi kandi noneho cita kandi cita afise kandi cita cane arayimpaye ntago mfitiye cane uwo munsi wayikoze uwo munsi tuyimpa kwetse ukuntu umuntu abyikorera kuri laptop kegura rwose ugashyiramo cano ubundi video ariko kuntu bintu byose bigenda ariko nago nari imbizi urabizi ariko gaho nakubwiye ko uzabimenya gahoro gaho ntago wabimenya umunsi umwe byose ariko byose narabimenye ndane editing uziko njya kuri machine nka sunikasuri na madame ama yatereye bakagezeho meze neza kandi nukuri nubwo tubivuze tuganira muri ubu buryo ndagushimiye weho na sabe murambazirikana iyo mpfukamye usenga ndabasengera ko nimwe mwabikoze mubitekereza none abantu twakwanya ibiganiro bose ko ntari warabitekereje aho njya ndeba ya foto twicaye ati pastor tereka ngufungurire cyane uhita uyifunga numva ari ibintu biri butwarega amasaha 10 bitabaho kandi ku ngufu mubimbwira numva ntabyumva cyane ibi ni ibiki koko numva ari ibintu bitabaho ariko umunyigira uwo mushinga none umushinga ugeze aheza shimiye Imana arashimisha ibihumbi 30 bagukurikira umubare ukomeje kuzamuka urumva abantu 1000 ba buri munsi ubwo reba iteraniro ry'abantu 1000 ya buri munsi urusengero ririmo abantu 1000 buri munsi ubaca imbere Mana ndagushimye ahugejeje uko wisi ubyumva none ari na video mufite ziri hafi mu 1000 uma pastor hari ADPR nimwe abantu 180 nazinga ADPR nimwe abantu bashobora guhagararamo bari gusenga byaterwa no kuntu rusengero rungana ari runini bajyamo ariko byaterwa abo bantu bashobora guhagarara 1000 reka twari mu 130 byonyine ahantu na hamwe mu Rwanda muri stade nayo barabi ntabwo bajyamo reka bahagaze siko nange ne no mbyumvishe nuba ngo bari aba subscribers ufite cyitse stade amahoro yuzuye urana kwa kuri yo president aje babimeze noneho abandi bakabahagaza handi mu kibuga hasi nabo buze ni buda ni bo bakanze andi gatukura eh ayi natarwe ni bangahera ndebera amaze gukanda kwacu Ati turashimira Imana ni 2006. Imana ishimwe kandi ishimwe. 2006 kandi turakuzamura natwe tukazamuka ubuzima bugakomeza. Gusaho nahuriye namwe byabaye bicha cyangwa babajama banje se ndaguha girafe gusa. Eri kwera ko nabo bari mu mirimo. Bari mu mirimo. Bari mu mirimo bareke.
ticamwihore kwigisha abana banze uvugisha no big izimbaraga zo mu Tanzania ngwino hano keza ngwino hano keza reka tubavugishe ho gatoya kugira ngo imunsi umwe arahagarara ndahagarara bareke barugakomeza imirimo eh Oui, Mbaragazu. Il est pas David. Oya uraba umugabo mbende ita wicara kugasima uri umutware oya winahagarara mbanza wahagaza ukagira umutware wawe se akagasima se ko katureze nguraba nde uri umutware uri umutware we mkiriko anyo ngo pastor rero guhindura ubuzima abashuri bigenda neza hano mu rugo bimeze bite nibyishimo hari igihe mburu ko mbivuga ariko no kuba maje kumenya uko bakoresha telecommande nibyo kwishimira naraje umuntu wayinyigishije ni Ansa buri Ansa naraje ambwiye ngo nkire kuri Flash TV mba ndabikupye aranse karanda bati buretse bigiye kujya mu we yarazo uko bijyamo arambwira ati nagaruka babishyiramo agenda binyigisha none ubumindura kuri telecommande nkashyiramo sheni nshaka kandi ubundi narayishyiragamo kubera kano nabaga nasomye nkareba matches zidahari urumva nibyo kwishimira imana okay hari igihe nkunda kwibwira abantu hari igihe narebye match ya Real na Barisa ndayirangiza n'inyongera bayishyiraho idahari ari ibyo byabwenge bibinkoresheje ariko ni imana yanciraga marenga ubu nsigaye nicara noneho nkareba aniyongeze yes papa ajwa de Ngo pastera kabiki Nuko bankabana nahari akigabanya ngurinde Subiramo twumva Abasore ba pastera bamerewe neza abo mutari kubona bari mu mirimo nabandi bafite utundi tuntu barimo tucana we hari utwarimo na bandi bose nibyo buzima hano burakomeje ko byagenda kose ntabwo ari ukwiheba byo pasteur yanyuzemo ni byinshi bikomere yavuwe n'ubuzima yavuwe n'urushako ni byinshi ariyo mpamvu ibirihungu bari ari bito byanjye n'ubuzima abayemo navuga nti pasteur bani komeze biruhande kugira ngo ubuzima bukomeze kandi bikomeze kugenda neza kandi nanjye nshimira abasore banjye yuko babumva iyo mbaganiriza iyo twice turi ku murongo nk'uko nguko nuko ari kimana iba yarakoze Shimere n'umusore wanje wari wararangije kwiga kabura akazi none nayo yabonye akazi gira hino teacher ubu nawe afite akazi ubu n'umwarimu nabaza asohoza abandi ariko ataraza ndashimira Imana shimira na madamu wanje ubasha kubana nabo kuko n'utindana nawe niwe babana umunsi ku munsi niwe baba ari kumwe ngemba nagiye ubu ngubu uyu nasiga afite akazi ubu ni umurezi Let me speak in English. I always start while thanking my God because there are things, many things done by God. Yeah, as Mr. Pastor says that,
have a chance or opportunity to get a job, right now I am a teacher. That's why I am teacher. Of course. That's why I praise my Lord. Yeah, thanks. Utwuma nakoreshaga ndagurisha uriyo ndi kuri gaze bari guterekereza tani te bona koreshaga niyo mpamvu mbabarana no bite kuvanga ukagira ngo uri ku gaze kubera ifite ifite amashyiga biri buriya kandi tani te bagira deke biri hano nahanga iyo ndi kuri safriya rero bandi gufotora nfashe deke nyine bandi kwiyibutsa nyine bya bihe ntaragera iryiriya nyine ku kiwanja tu ku kiwanja hazi se ndahaza Mara ibifiteho umugambi ubuzima burakomeza kandi byagenda gutya byagira gutari ariko ibifite umugambi mwiza pastor turi gusoza rero dushyira imbere imana tuyishimire kuko ni by'agaciro gakomeye cyane kadusenga imana kandi namwe mbashimira yuko mwaje kugira ngo tubane muri ibihe bitoroshye byaguma mu rugo kandi tunakomeza nabandi mu ijambo rimwe rivuga ngo haracyari ibyiringiro yabanye natwe mu gihe cyatambutse no biri kumwe natwe dushimira n'abadufasha umunsi ku munsi kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze kuba ubuzima kuko ibiryo bidahari mwagira gute zaburi wirengera bahita baburirwa iki irengera ibiryo bibuze mwaburirwa iki baburirwa irengera urumva rero dushimiye imana kidushoboza umunsi ku munsi no muri biba bitoroshye bikabasha kuboneka inzu tukabasha kuyishyura ntibiba byoroshye reka Imana ibahari ariko kubw'umwihariko nshimira madamu wanjye ubyemera niba mvuye hano ngiye gukata reba ifoto indi inyuma urebe n'abatari hano nino uriya madamu abicayemo numva atari wo gushimirwa mutunga ibiganza uvuga ngo Imana imuha umugisha kutamutunze ibiganza reka abitungwe n'ibya pasteur bivuge imana imuhumugisha imana imuhumugisha reka dusenge imana imana data twese mu izina ry'umwami wa Jesu Kristo w'i Nazareti akanya haka tugushimiye kujya neza kwe n'urukundo rwe ruhoraho iteka ryose tugushimiye kubw'uyu mwanya abenda tubageje aha ngaha muri ibiganiro by'isana bitema mpamya neza yuko hari abo bikomeza kandi natwe ubwacu tukongera gukomera no gusubizwamo imbaraga hari ubuzima twabayemo ntawe udusura ntawe udusangaho turi mu marigarage atandukanye none natwe dusigaye dufite amagambo akomeza abandi kuko hari abadukaye n'abatugejeje ngo rero Mana nyaguhora ku ngoma uyu muryango wanjye wose mugushyize mu maboko ndetse n'abandi nabo muri ibi bihe bitoroshye c'inzira amadirishya reka kinguke ibyo kurya biboneke ubuzima bukomeze iki cyorezo gihagarare dusubire mu buzima bwacu twahozemo ibi byose urabishoboye kandi kigira itangiriro kigira n'iherezo reka iri herezo ry'iki gihe ry'ibi bihe bisa gutya turimo bishyirweho iherezo man uturemere ibyishimo bingana n'iminsi twababarijwemo ndagushimye kubw'imbaraga utanze zo gukomera kubw'amadirishya ukinguye kubw'inzira ukinguye utanze kugira ngo ubuzima bw'abantu bukomeze mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze cyane Cheetah Magic